kugera cyaje kubaho barumva bari gupfa ibintu kuko nanjye ndi umusore sindashaka wende shaka ko bivuga nkaba mbyumva gusa narabibona nzi kunuko bimera ndi umusore murabibona sindashaka ngiye mba muri iyo nzu ikibazo buri gihe bapfa umunsi ku munsi bapfa ngo mubyara wanjye namavangiye agira Yes, nanya nkwikaze kandi nizere ko aho uri hose dukurikira turi ku mazi TV cyangwa turi mu mazi TV nizere ko amanyukana iyo jambo ritukura n'ahantu handitse or ugahakana kugira ngo amakuru yacu ajye agenda kugeraho buri munsi tuganira na benshi dusura abagiye bari mu bihugu bye bitandukanye yaba bari Burundi yabari muri Kenya yaba diaspora isi yose iradukurikira kubera ko channel yacu ikugezaho ibiganiro bye bitandukanye ndetse by'ingirakamaro tuzana abafite ibitekerezo bashaka kuganiriza badukurikiye tuzana abashaka kugisha inama tuzana n'abaje gushima kugira ngo babashime ibyo baragezeho cyangwa n'ibyo mwamwarakoze kugira ngo tugende tubana namwe iyo nomero iri kuri screen niyo uhamagara kugira ngo igufashe mu bibazo uba ufite byaba ibyo kuvuzwa ko kwivura cyangwa n'ibindi n'izindi nama zigiye zitandukanye ariko kuri kamera nakiriye mupiti rwose ndimo kubona wifunze uhagaze neza bemeze bite turashima imana uribwira abadukurikiye ku mazi TV amazina yanjye nitwa Okero ndumvise rihagije nitwa Okero nkaba ndi umusore w'imyaka 24 ndumvise bihagije murakoze Okero ejo bundi waraduhamagaye wifuza kuganira n'abadukurikiye hari ubutumwa ushaka kuvugaho hari nabyo ushaka kubaza muganga wa mugani wa rya jambo ngo baza muganga Okero tutaratangira waje uturutse he intego nyamukuru yakugenzaga ni iyi okay murakoze nge kavukira cyangwa naturutse kuko navukiye niho nyiba nge naturutse mu karere k'Iburasira mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Kayonza niho naje nurutse bisa kundeba muri Kigali na jano biteye kuko ngunda gukurikirana ibya social media cyane Nabugiye mbona abantu benshi bagiye batandukanye ku bintu by'ibazo nk'icyo nari mfite kindemereye kandi cyane cyane Fata umwanya utuje utangire muri story yawe y'ubuzima bwawe y'imibanire yawe na n'ubugiye kuba mushiki wawe wambwiye mubyara wawe wambwiye ikibazo afite ariko utangira kuri story za mubyara wawe uburyo mwari mubanyeho uburyo gahunda zimeze nibyishiye tarukanye ibyo nunganiriza umwanya ni wawe ubu ni cyangwa ibisanzwe jewe ndi umusore w'imyaka 24 umusore w'imyaka 24 mubyara wanjye afite imyaka 22 murusha imyaka 2 njye na mubyanjye tubana turi twabanye kuva kera turi abana babiri ababyeyi biwe bamusize akiri mutoya twatangiye kwihigira tukiri batoya nyuma na nyuma ubwo nihuse cyane natsinze mu magambo te urumva ni ibintu byatugoye twari tukiri bato kubaho ibintu byo kubaho ibintu nk'ibyo nihuse cyane rero nibwo nyuma na nyuma yaje gushaka umugabo ku kibazo mfitana n'ubu cyamvanye Iburasirazuba kikanzana hano uko nabibabwiye ndi umuntu ukurikirana ama social media cyane naje kureba kuri ino channel Amazi TV nkunda gukora hano mfite telefone ubwo ndidahenze cyane gusa mbasha kubibona naje kubona abantu bafite ikibazo nk'icyo mubyara wanjye afite ndavuga ni mamagaye uno munyamakuru yamfasha yagira ikintu amfasha namwe muri kure kigano muri comment mwagiye n'icyo mumfasha mukanzira n'inama okay mubyara wanjye rero yaje gushaka umugabo urumva byari ibintu bigoye kugira ngo ubeho mumeze gutyo mwihigira mubayeho ngo wababiri nk'abana b'inyoni byari ikibazo cyane kugira ubu abona umugabo akwe ndamushimira cyane nago yagiye nk'abandi njya numva cyangwa mbona habayeho ibirori by'ubukwe ibintu nk'ibyo mbasha nanjye guhabwa icyubahiro cyane nk'umuhungu wareze mubyara we utaramutereranye ariko ikintu kimbaza kuri ubu nk'uko yakundanye n'uwo muhungu nk'uko byagenze ikintu kimbabaza buri munsi ni amakimbirane bagira ikintu kimbabaza buri munsi
ni imirwano ihahora nkanje nk'umuryango arasigaranye byabaye ngombwa ko tubana mu nzi imwe ikintu kimbabaza buri munsi ni ibibazo bagirana kandi ari ibibazo mbona buri munsi hano kuri televiziyo abandi bafite no mpamvu nifuje ko igihe iki n'iki nababwiye ikibazo nk'iki uno munyamakuru akaza akamfasha hanyuma tukiri aho ngaho nimba unyumva neza hano hanyura ibiganiro by'abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye mu miryango hano tumeze nk'abantu tuba turi mu kagoro bakababyeyi hano aba bafite ibibazo by'imyororokere cyane cyane amavangingo kutagira ubushake mu buriri n'ibindi bigiye bitandukanye muri ibyo byose kwavuze ngo wowe namubyarawe mwabagaho nk'abana b'inyoni muri babiri kwaje kugira icyo kibazo kugira ngo aricyo dusanisha kugira ngo tuganire ikibazo ariho nari ngiye kugera cyaje kubaho barumva bari gupfa ibintu kuko nanjye ndi umusore sindashaka wende shaka ko bivuga nk'abamyumva gusa narabibona nzi ko nuko bimera ndi umusore murabibona sindashaka ngiye mba muri iyo nzu ikibazo buri gihe bapfa umunsi ku munsi bapfa ngo mubyara wanjye nta mavangingo agira ndibaza bibaho bite abantu barasa bishoboka bite ko umuntu umwe atayagira undi akayagira iki kibazo mura nibaza ushatse kuvuga ko umugabo atayagira n'umugore ntagire numva buri gihe bari gutongana numva bavuga ngo umugore niwe utayagira ibintu nk'ibyo nibyo bapfa barwana buri munsi ibyo bari gupfa buri gihe kuko umugabo umugore niwe ufite icyo kibazo cy'amavangingo umugore niwe ufite icyo kibazo umugabo wenda ababura ubushake cyangwa akabona wenda umugabo we kuko ntabwo umugabo bajya numva muvuga ko umugabo niwe uri gutonganya umugore umugabo aba atonganya umugore ati kuki nta mavangingo ugira ibintu nk'ibyo numva babipfa cyane rwose biranambangamira cyane njyewe niyo kintu cyatumye mpaguruka iwacu iburasirazuba nkaza kuki waze kubisangiza abadukurikiye ku mazi tv murakoze ariko iki ni ikibazo gikomeye kirambangamye kimaze igihe kirekire nkicyumva bwa mbere numvaga n'ikibazo kitazabasha kurangira naranihebye ndetse ariko naboneye ino cano mazi tv byamfashije kuba wenda nagarura agatima nkavuga ni wenda mbisangije abantu muri comment wenda hari abagiye bavurwa bagakira narababonye nanjye ubwanjye baje no gushima hari abo nabonye n'amaso yanjye naravuze ni wenda ubwo bano bakize nje nkabivuga bangira inama se cyangwa se wenda nkamwe mumfashije nk'abanyamakuru nk'uko nabitabaje mwabasha kuba mwahamagara dogiteri mukomeze muduhamagare kuri 07/8/2385 n'imirimo yanjye nyarukino kuri isiaka tv 50 hanyuma tugende tugirana inama ndetse hari nimero za muganga ziri kuri sikirini kugira ngo muzabashe kuvuzwa abite n'ahantu muri hose musa nakuvuga ngo komera ese mubyara wawe ntabwo ashobora kubona waje kubivugira kuri televiziyo ukagira ikibazo cyangwa yagutuma iki oya ubundi ibintu byumviye wenda kuko urabona ntabwo ari ibintu birenze ni ikibazo n'abandi baje barakivuga hari benshi nagiye mbona bakivuga kandi barakize kandi baca umugani mu kinyarwanda ngo ushaka gukira indwara arayirata cya kanyoni katagurutse ntabwo kamenya iyo bweze nemeye mva iwacu iburasirazuba uza kurata iyo ndwara mubyara warwaye nuko byari bimbabaje ntabwo ariko nari nishimye sibyo ndakubwiza ukuri ntabwo ariko nari nishimye birambabaje mbabazwa no kurara nicaye mbabazwa no kurara mpagaze kubera ibyo bintu nase ubundi mubana nkande ko mushiki wawe afite umugabo mubyara wawe afite umugabo we njyewe urumva niwe twabanaga mubyara wanjye atarashaka twarabanaga ubwo yararebye aravuga ati none ntaho naba musize ibintu nk'ibyo nk'uwo bantu twakuranye turerana niko nabyita ko ntabwo turutaranwa cyane imyaka ibiri ni mike sibyo twarareranaga noneho iyo amaze gushaka aravuga ati noneho ibintu by'ubukode nawe wagera aho wigeza nk'umusore ngo no tubane kugira ngo bibashe koroha nubwo nagiye kubayo iwabo ariko ayo makimbirane mumfashe ndabasabye muganga urabyumve neza iki kiganiro kireba nubwo nayo maze iminsi mu bibazo muri stress muki garukira abana ugarukira ababyeyi ugarukire abakobwa ugarukira abasaza ugarukira abagabo mu ngo zabo dore rwose bimeze nabi gusa
nakubwira ngo ihangane muvandimwe namushikiye ihangane ko wa mugabo we wowe ufite umudamu ufite igihe n'ikibazo umubyara w'uno muhungu cyangwa umusore wemere ibyaje uho umwanya mu umugore wawe azaza kwa muganga yivuze ahubwo uzana hamugana iyo nomero urimo kubona muganga muvugane unamuzana umuvuze ese musa umubyara wawe akeneye kumuzana kwa muganga mwazana byakunda kuko njye kuza hano nabimuganirijeho si ibintu ngoze rwihishwa nabimuganirijeho cyane nabimuganirijeho ndamubwira ese bimeze gutya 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 televiziyo ibintu byose ndabimubwira muri rusange narabimubwira arambwira ati bibaye byiza nawe ntagakunda amakimbirane bibaye byiza uwo muganga twahura naramwemereye ko nzamujya nubwo turahura uwo muganga ntago turahura gusa mwumva nyine bamuvuga gusa ntago turahura twaramubonye kuri na YouTube kuri YouTube channel naramubonye we ariko ndifuza ko mwaduhuza rwose ko mufite ubushobozi bushoboka cyane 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 uko mwaduhuza bikunze mwaduhuza nawe yabyemera yarabikunze cyane yaranishimiye byaramushimishije tuzabahuza wenda nago tuza kuvuga byinshi yego n'abadukurikiye online murakoze cyane uko ndabashimira abari hanze y'u Rwanda arabavura abari mu Rwanda arabavura abari ku isi yose arabavura arabavura hajeho cyo bita online yes. Niko tubikora cyangwa tukajya ku iposta y'u Rwanda tukohereza iyo miti cyangwa uburyo wundi tubikoramo yego hanyuma ikintu wabwira wenda abantu bajya baza kuri channel bashimira cyangwa bafite ibibazo nk'ibyo ufite urababwira iki ikintu nababwira narabikunze cyane ndabashimiye cyane kuba bakorerwa ibikorwa byiza nk'ibyo ngibyo bakabasha gushima ndabashimiye cyane nanjye nuko nibimvuye ku mutima kuko ni bamaye motivation yo kuba naza navuga nanjye kamvuga ikibazo cyanjye byamfasha ndabashimiye cyane mwabashije kuturema agatima nk'abantu dufite icyo kibazo mwabashije kuturema agatima ndabashimiye cyane icyo ni icya mbere nabandi bantu mwamufite ikibazo nk'icyo cyanjye cyane n'ibindi bigiye bitandukanye njya mbona ba posting ba uploading bavuga ati ibi nibi turabivura ndumva nkuko nanjye nabonye nomero zabo cyazanywa abanyamakuru nabo bareba izo nomero bahamagare namwe nk'abanyamakuru nk'abandi kubasaba ko mwamfasha mugamagara muganga murakoze ndumva ari ibyo ngibyo ndabashimiye cyane cyane kandi cyane murakoze cyane reka dusoze iyo muganga avuye abantu bagakira bagaruka gushima ndabasizanya ko nzagaruka nibikunda nzagaruka urakoze mu kiganiro duhaye murakoze cyane namwe urakoze numwe mwe mudukiye ku mazi TV muri mu mazi turi ku mazi TV twongeye dukurikire ibindi biganiro bikurikire cyo murakoze cyane